Kuva kera hari inkuru zitagiye zivugwaho rumwe, nubwo bwose hagiye hagaragara ibimenyetso, ariko abanyesiyanse bananiwe kubihurizaho, bamwe bakabihakana abandi bakabyemera. Nyamara ibi ni ibintu byabayeho bya nyabyo. Ibi ni icyo twita reincarnation. Ni imyemerere y'abantu bagiye batandukanye ndetse n'amadini, cyane cyane ay'iburasirazuba bw'isi, muri Aziya ndetse n'ibindi bice bitandukanye by'isi, aho bemera ko umuntu iyo apfuye roho ye ishobora kuzongera ikagaragara nyuma y'igihe kirekire mu kintu gifite ubuzima, cyangwa roho ye ikaba yakongera ikavukira nko mu wundi muntu. Ugasanga neza neza hari nk'umuntu wenda witabye Imana ubu ngubu, nyuma y'igihe runaka hakazavuka umuntu ufite roho neza neza isa n'iya wa wundi wapfuye, imitekerereze imwe, hakaba hari n'ibintu byinshi yibuka yigeze gukora ahashize, mbese neza neza ubuzima bwe busa n'ubwimukiye mu wundi muntu mushyashya. Ahangaha aba bantu ndetse n'aya madini cyane cyane ay'iburasirazuba bw'isi bemeza ko ubuzima bw'uwo muntu wapfuye bushobora no kuzaza nko mu kimera, cyangwa bukaza mu nyamaswa, mbese mu kintu cyose gifite ubuzima. Iyi ni kesi yabayeho 1956, ariko na n'ubu siyanse yananiwe kuyumvikanaho ngo uyivugeho rumwe. Aha ni mu gace bita Redwood Hollow mu Bwongereza. Hari umuryango ufite abana babiri, Emily na Grace, bavukanaga. Baje kugwa mu mpanuka y'imodoka ndetse barapfa. Umuryango wabo urababara, ariko birarangira, barabashyingura, ubuzima burakomeza nk'uko bisanzwe. Hanyuma rero mu myaka 2 yakurikiyeho baje kubyara abana b'impanga, nyuma yo kubura babandi bitabye Imana. Mu myaka yabo ya mbere barakura nk'uko bisanzwe, ariko umwe akaba afite inkovu ku ivi, ndetse akajya avuga ko iyo nkovu aho yayikuye ari imodoka yamugonze. Ndetse undi akajya yanga kuryama nijoro bazimije amatara, avuga ko iyo amatara azimye hari umuntu abona mu modoka, kandi bikamutera ubwoba. Ababyeyi barumirwa kuko nta munsi n'umwe bigeze bababwira iby'abana babuze baguye mu mpanuka. Ndetse ikintu gitangaje ni ukuntu aba bana babajije ababyeyi babo, batangira kuzajya bababaza ibipupe aho babishyize, kandi n'ubundi ibyo bipupe byari bibitse, byari by'aba bana bapfuye. Ababyeyi barumirwa ukuntu abana bashyashya bari kubabaza ibipupe bya kera. Ibaze nawe ubyaye nk'umwana akajya kubaza ngo ibipupe byanjye biri hehe, utarabimweretse warabibitse ahantu, wagiramo ikikango. Ndetse aba bana bakomeje kugenda bagaragaza imico itandukanye, neza neza imeze nk'iy'aba bana bapfiriye mu mpanuka. Nta gushidikanya rero, aba ni ba bana bitabye Imana mu mpanuka, roho zabo zari zigarutse bushyashya. Iyi ni indi nkuru yabaye mu 1939 mu gace bita Gainesville, Indiana, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni umuryango wari uri aho utuje, ubyara umwana bamwita Mary. Aho mu ntangiriro umwana akiri muto byari bisanzwe nta kibazo gihari, ariko atangiye gukura, ageze muri ya myaka 5, umwana yatangiye guhinduka. Ababyeyi barumirwa, umwana atangira kuvuga Igishinwa. Nta wigeze akimwigisha, umuryango we ntibigeze bajya mu Bushinwa, nta n'ahantu yari yarahuriye n'umushinwa uwo ari we wese. Umwana yakomeje kuba umuntu utangaje, ndetse ababyeyi barumirwa. Nibwo yafashe mapu arababwira ati munjyane hano hantu mu Bushinwa. Umwana agace yaberekaga kuri mapu bagomba kumujyanamo, ababyeyi barahamujyanye, ariko bageze muri izo karitsiye umwana babona arahazi, babona ameze nk'umuntu wahakuriye, akajya agenda rwose abereka, abayobora mpaka bahageze. Icyaje gutangaza ni ukuntu bageze ku muryango umwe umwana yaberekaga, yinjira mu nzu, ajya ahantu ku rukuta akuraho amatafari ameze nk'umuntu uhazi neza, akuramo igipupe, arangije abwira ababyeyi bari aho ngaho ati ese ntago munyibuka?
ati iki gipupe ni icyanjye. Abantu bose barumirwa. Indi nkuru yerekana ko reincarnation ibaho ni inkuru y'umwana w'umukobwa wavuze ko yari inshuti bikomeye cyane mu myaka yashize na Cleopatra. Muramuzi cyane abaza amateka. Yabaye umwamikazi wa Misiri guhera mu mwaka wa 51 kugeza mu mwaka wa 30 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo. Aha ni mu myaka y'1940 aho bita Kansas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari couple famiye y'umugabo bita John ndetse na Mary babyaye umwana bamwita Emily. Ku myaka ye 6 gusa yatangiye kuvuga ko akumbuye ibihe bye bya kera muri Egypt, ndetse umwana akajya akunda agashushanya ibintu bya piramide, akajya bikurikirana cyane, ndetse na za nyandiko za kera zo muri Egypt bita hieroglyphs. Ababyeyi bikabashobera ukuntu azi izo nyandiko za kera. Ku myaka ya 18 yarazi ibintu byinshi by'umuco ndetse n'ibintu by'ibimenyetso byakoreshwaga mu Misiri. Nibwo ababyeyi biyemeje ko bagomba kumujyanayo ku gihe cy'isabukuru ye y'amavuko. Baravuga bati reka tumujyane mu Misiri turebe n'ibiki bijya mbere. Icyaje gutangaza abantu bose nuko mu kugerayo yarabayoboye abereka ahantu yagiye yandika ibintu bigiye bitandukanye ku nkuta. Aravuga ati ubundi aha hantu niho iwacu, aha hantu nari mpakumbuye, aha niho mbarizwa. Icyakurikiyeho nta kindi, ababyeyi baguye mu kantu. Izi ni ingero zagiye zivugwa cyane z'ibyabayeho, ariko hari n'izindi nyinshi, ndetse nimushaka yuko nabakorera ikiganiro kirambuye kuri reincarnation mu nyandikire muri comment, ubundi nzakibakorere kirambuye ku buryo burambuye. Kora subscribe niba utarayikora. Ciao, bye bye.